shaka gusakara iyo ngamba nyihamirizemo nshaka kukwiyereka nizirwe nawe nkwizire nchumugara nchunde nchumugara nembe nchumugara nkarake no mungango bi yeah bi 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 Mutabazi afite ikibazo kandi abantu burimo kumutera ama stress buriya iyo ubonye umuntu afite ikibazo afite stress ntago umutera yindi ahubwo uramwegera ukamusanga ukamuhumuriza ko Mutabazi afite ikibazo gikomeye cyane ahubwo abaganga mwize ibintu byo kuganiriza mwegere Mutabazi mufata umunsi muvuge ati muba tuganiriza tugomba kuganiriza na Mutabazi oya ntago ari ukwisha nge Mutabazi ndamwohereza 2,000 nese ubu nimba ari nge umwohereje 2 tukaba abantu nk'ibihumbi 10 nago ibyo bihumbi 150 ingavuga byavamo ndabona wambera mama gwabana nanjye nkakubera papa gwabana babarira umbwira ijambo yego gusa nakubukwe bwo ndabubona hafaho ye konombe ibintu bikaze noneho baragukira fresh ntago bari bunkire ba Bulldog ahubwo nibaze banyisunge basange mugenzi reka nongere mbasuze kandi mbaheze ikaze ku biganiro bya Yawe TV aho uherereye hose ndizera ko umeze neza nawe utameze neza nugusenga Imana ikabigenza neza ko mubireba mu biganiro byacu turi kwe n'umusore hano mumenyere cyane reka tutangire tumireze ikaze ubundi atwibwire tujye twakomeza ikiganiro cyacu. Yes murakoze cyane nitwa Fidel Mboneye aka Mr Yes. Mr Yes bimeze bite Yohana fresher ngira ngo uri murabibona ko fresher ari zose ndakubona kuri drip kabisa wifunze yadanje icyangwe ni icyangwe Yohana icyangwe ni icyangwe ariko ninde ukwambika ninde ukwambika ndiyambika uriyambika ese yanyambika gute ngo nk'icyamamaro ufite nk'umuntu waruvuze mu buryo bwo kujya gushopinga se umuntu nyine ukumenyera akareka ngenda nkahaha mu isoko nkaza nkiyambika uhaha ukurikije iki abenshi usanga bakunda marike runaka wowe marike ukunda niye yebundi nkubitamo mpfa ko mbona ntambaye ubusa ubundi wambaye neza wambaye gute ugatahanga iyo nambaye neza nuko mba nambaye ipantaro n'ishati kandi nkabona umwenda uranyegereye umeze neza fresh nta bindi birenze kabisa ko karagaciye murabona ko ni Fidel Mr S turi kumwe munsi makuru iminsi Ewana ni meza ndashima Imana ubu mfite nakana mfite nahengeze mfite akana gatoya twarabyaye ubundi mu mashini ni mwonko kagize mumaze igihe kingana cyo ubyaye wari wibeshya kandi kajamba ariko musubireyo nta mahwa musubira ariko ntago yabyoroshye bavuga gute irasiyo yarahenze bavuga gute baravuga ngo musubireyo nta mahwa nyina nemvuze gute uruvuze ngo ni mwonkwe nyine ni mwonkwe yego ariko musubireyo nta mahwa nubwo gusubira biba bitoroshye ntago byo irasiyo yarahenze wese ntago ubibona yarahenze uranga umunga kireta mutoto akaretana ibyo ntabyo nzi Imana urangurishije ni igiswahili nzi ko Mr Yes nta kintu abatazi hano wese nabanzi byose ndi Imana cyawe vugira indimi z'imuriro gusa z'imiriro oye indimi z'imiriro se ukabyara mboshye ntago ari indimi z'imiriro ahubwo ngiyewe ibyo nzi nibyo mvuga ibyo ntazi ntago ujye uvuga muri za ndimi z'abantu izese z'abarejiyo harya n'abarejiyo cyane abakarisomatike n'abacyati kuza umwuka wera harya babyita gute gutitira ntago ujya mu mwuka ngo iyo bibaye ngombwa umuntu awujyamo ariko usubu wabona uri kuzubuka ajya ngombwa cyangwa n'Imana ibishaka ivuga ati n'Imana ibishaka amani harimo n'ababyikishamo babirwa badupfunyikira amazi mu masashi wowe bibaye byagenze gute kugira ngo bona uko mba nasenze cyane nagize umwanya wo kubana n'Imana bo nibwo njya mu mwuka wera ese umuntu azamura duzahura muzambwiye ngo jya mu mwuka wera ntago bishoboka mwabyumviro ni Mr Yes ni Mr Yes nimeze bite ko nta karimbo gashashe derutse kubona akaririmba ariko se ifungo kari ryo ryabuze abantu nibandemere nkori izindi mizigo mishyashya akoze kuburange nyimaze kuri umukira ariko nyine gukira bwo ndakize izi mpamvu nkize nuko ndamuka mpumeka umuka bazima ariko hari ubundi bukire burenze nshaka bwo kuba nabona nyine bituma
inda yanjye yigira imbere mbona imyambaro ariko nawe ubundi bisanzwe ndi umukire kuba ndi mpumeka umwuka w'abazima. Amen amen. Burya ngo amagara nicyo gishoro. Ni igishoro nyine, umwuka nicyo gishoro kweri. Gusa abafana ntabwo bagukumbuye? Abafana banjye barankumbuye, ndanabasuhuje aho bari mu bice bigiye bitandukanye. Ndabasuhuje ariko mukangure amakofi yanyu mukangure amakofi yanyu mukangure amakofi cyangwa ubereka impano ubereka igikorwa. Impano zirahari n'ubwanjye no kundeba byonyine ni impano. Ni impano. Ikofi yahita ikanguka. Okay, tukirahanga kugira ngo abantu bamenye ko ari Mr. Yesu turi kumwe. Dushyiremo akantu ubundi kagakiregeshwa bwa atari ko wawundi aracyari wawundi. Fresh sana ngiye mfite indirimbo nshyashya ndimo gukora. Aka kugira ngo mite nsohora ariko ntago nayiririmba yose. Ni indirimbo y'urukundo. Shaka kubwira abantu bakundana ngo bakomeze courage kuko Imana yaraturemye ngo ni urukundo natwe tugomba gukundana. Neza kuri uririmba gospel gusa. Gospel ndaziriri ndi mu gospel ubundi. Ariko se ubundi kurimba gospel ni iki? Gospel Imana ni urukundo. Sibyo ikibi ni ukukora kujya mu rukundo ahubwo karengera ugasambana. Gakora ibindi bintu bitari byiza. Ariko ngiye mfite indirimbo nshyashya byo mwinabimbazaho cyane nuko Imana inzi kandi irabizi ko nyikunda. Mfite indirimbo nshyashya. Twagiye na kapera. Yes. Burya koko Mana uzikurema. Uzikurema mbega umukobwa mwiza we. Mwiza we ateye neza ni nk'igisabo. Ni nk'igisabo inseko ye intambuko ye. Ndabona ari okay, singenda ntari mubwiye uyu mukobwa ni mwiza. Sinamuva imbere gutyo reka mvuga I love you. My baby, reka mvuga I love you. Baby, nkunda nza kugurira ibirenze. Nkunda nza kugurira ibirenze. Wallahi umukobwa uri mwiza. Ubwiza bwawe bwamvanye mu byanjye. Nakubonye mbona wambera mama w'abana, nanjye mbona nakubera papa w'abana. Babarira umbwira ijambo yego gusa, naho ubukwe bwo ndabubona hafi aho. Man, Mr. Jesa. Ntabwo nakongera na hip hop sigaye bikora. Ndabona wambera mama w'abana, nanjye nkakubera papa w'abana. Babarira umbwira ijambo yego gusa, naho ubukwe bwo ndabubona hafi aho. Kono ibintu bikaze noneho baragukira fresh ntago bari bunkire. Bablu dog ahubwo nibaze banyisunge basange mugenzi wabo. Ubutumwa bageneye n'ubuhe? Nukuza bakatugafatanya nyine. Bakamfasha kubatera ubwoba ahubwo bahungiye. Oya ntabwo mbatera ubwoba se bwiki. Ko numva ibintu washyize ku rundi rwego. Ibyabateye ubwoba kari byinshi. Ntabwo namatseko y'kintu kimwe. Bisangira amatseko y'kintu kimwe. Iyo ndirimbo imara gusohoka, umukobwa uzashyira muri clip iyo ndirimbo. Yewe tata. Urumva arinde. Umukobwa nzashyira muri ntuza. Ahubwo ndashaka kugigira ntuza. Ndashaka kugigira Marina. Marina ni keza ariko urabona. Urabwo cyagakira muri clip. Ndashaka kumushyira muri clip no muri audio. Akagaragara afite ijwi ryiza. Yarebera muri Rinete kabisa nuka ariko nzamusaba umunsi umwe twakoranye interview yakure muri Rinete. Hayazikuramo se. Anarakeye my friend tugira. Ako ufite nk'ibyo bintu buvuga umugorowe nabyumva murakiranuka. Nyumva se hari icyaha arebizi ko ntasambana. Ntago ngenda mbunza igitsina mu nzira ngo wenda ngo ngaho ngeze mpondeho. Urumva? Nkunda habigenewe ubwo rero wimbwira ibindi bintu arabigenewe neza. Urashaka no kugera ikambera ahantu hose we gigira uri ko ugarukira. Haga nawe ushaka kurengera man. Ko numva wakurashinze kwa Marina ibintu urabona uzabishobora. Na madam wanjye yitwa Marina ariko. Nawe yitwa Marina. Ariko arabizi ko nta birenze man. Mariana konze kari abakecuru. Madam wanjye kakiri mutoya. Uramukecuza nkandi azakecura nyine igihe nikigera. Reka. Indirimbo se irasohoka ryari abantu bitege ryari ko bongewe am serious urumva? Mfite amafaranga 65,000. Kujya muri studio mu producer wambwiye ko azankorera yanciye inote y'100,000. Kabona sari make kujya ukorera ahantu haciriritse. Nyine niko nshaka gutangira. Jya kwa element. Element se? Byaba ari danje noneho. Wanuzi ngiye nko kwa element ngakubita y'urugoma rwa danje. Shireho karaka jingo kiwe mu ndirimbo yawe ubona hire rimwe.
ariko wamugani hejuru cyane ubundi 35,000 wamugani ngiye kubivamo gusa nyine abantu nibandemere niba bumva iyi ndirimbo ari nziza kuba nanayisohora bakumva ni fresh mu ntera inkunga mu mpamagare kuri 0789937388 mu ntera inkunga indirimbo nyisohore kuko hip hop ndazifite umuziki mwiza ijwi ndarifite message nziza ndazifite ahubwo mu iki gikire byibura ngiye nibonera ibirayi kuko nzirimbye ndabizi ko ntaburi ibirayi shira kandi ga hip hop twumve shira kandi ga hip hop yangiye kugira ugasanga ni iriya yonyine oya ntago ari iriya yonyine mfite kandi ga hip hop ariko nakabwira abantu ngo dukundane kuko twese turi umwe twagiye ese kombona abantu dupfa ubusa tukanganira ubundi kandi twararemwe n'Imana imwe ese ko mbona abantu dupfa ubusa tukanganira ubundi kandi twararemwe n'Imana imwe rwose ntitugapfe ubusa jye nawe turi umwe twaremwe n'Imana imwe turi umwe duturane tudatongana tubeho mu mahoro dusabane tugenderane dushingirane jye nawe turi umwe kandi tuva amaraso amwe tureke gupfa ubusa nukurinda bihamya turi umwe together as one different colors one people Mr. Yes this is my song your song numva ibintu bimeze neza mfite nagira nkubazi nzi ko umukozi w'Imana uri umubwiriza ugira gute tukuzuri wa gospel uzayihuza gute we nanone uko ugiye kuba umuraperi kujya kubwiriza kugira gute uzabihuza gute umva nkubwire abaraperi n'ab'Imana irabakunda cyane abaraperi nabaye peace hano muri hose ni mugenzi wanyu basuhuza ubu nawe twakiriye mu muryango wa hip hop munyakire mu muryango wa hip hop na R&B nyine ibintu bimeze nk'ibyo byose no kubivanga ubundi ngiye gukubita gusa reka tubwiza abantu kuri Fidel ko mwari mumenyereye ngi nahinduye career ndimo kujyana nk'impindura career y'umuziki ngiye mu kigikina ndashaka ko abantu mu kigikira nkakora ibintu biri special mwumva ntafite ijwi eza wumvishe rap nkubise twagira ngo ni Shamporo wari wicaye hano muri hano mu Rwanda kujya ni Shamporo ageze mu Rwanda kabisa cyangwa ntuza uriya ntuza Jay-Z niwe Jay-Z harakarimbo ka Jay-Z bonda kazi nuko icyongereza mfite ari gike icyongereza nzi ni kuvuga I love you niko kanyinuze je t'aime mwagaranye ukavuga ugeze hahandi hehese mu rugo akuburaya bwira mama w'abana mama w'abana nyiri gisheke cyanjye se namwise gisheke yitwa gisheke cyanjye mu bintu burya nkunda kurya nkasinzira burya umuntu urya igisheke akanuye ajya amenya karimo kukirya nabi ubundi igisheke kukirya ukirya uhumirije ukakirya uhumirije ukanjura nibwo igisheke kirya numvishe uburyo igisheke kigira avuga ati madamu wanjye nawe ngomba kutamupfushiriza nkamwita gisheke cyanjye uriha akabyizi no gusinzira akabyizi se igisheke ariko muri no minsi ntago ndimo kukwiha byaranze mane kubera yarabyaye kandi abyarabazwe umva ntago wakwiha akabyizi ku muntu umeze gutyo ndimo ndamubaza ko bwije nuko bukene maze ariko sheri ntago uragira kambwa ati sheri cyarwaye sheri kubeje karwaye ari kugira ngo utamuzengeza kuko nabona uburyo bivuga namugurira inyama nyinshi akabyemera abagore buriya dufite hano tubafatira mu buryo bacu ariko tagira ngo ndi umushurashuzi dufite hano tubafatira buri iyo umurebye icyoroshye ukamukubita agaferite ndi tayari mu bintu byose mba ndi tayari ariko hari n'ibyo utabamo tayari aho ngaho ho kuba ku bandi batari madamu wanjye ntabwo byaba byiza ngo naba ngiye kuba indaya mbaya ntabwo rero ndi indaya mbaya hasi ubundi indaya mbaya kura muntu wavuze ngo ni indaya mbaya ubundi indaya nziza ibaho byose ni ugusambana byose ni uburaya bubaya ni uburaya bubaya mbonye umukobwa mwiza hariya mana yanjye ubonye dukomeze mana uzundi ngiye kumubwira mbimubwire oya ariko utazanteza barazakwica ndakuraye abatabyumisha bazanga abonye umukobwa mwiza ahantu twicaye rwose yaciye umukobwa uteye neza cyane atumye Fidel bamubwira kuzi ibikobwa na Teresa bikanca amazi mene ariko umugani
ni nk'abangi baguciye amazi naterese ibikobwa mani binca amazi tubwire uko byagenze umukobwa byatangiye bite kugira ngo baguce hari n'umukobwa nigeze gutereta witwa Anita ndamuvuga Anita niyo yaba yarashatse yihanganira Anita ni benshi mu Rwanda ntago mvuze Anita mukundwa nyine cyangwa ni Pendo oya ntago ari Penda uramenye ngo Penda azanyime show mwana ntago ari Penda ntabwo nezayiguha neza aya ni ukuvuga ngo ngiye naterese abakobwa uwo mukobwa naramuterese arambwira ngo I love you umukobwa ubwira cyangwa ubimubwira wowe oya nawe mubwiye ndamubwira ngo I love you nawe arambwira ngo I love you none umukobwa turakundana ariko byicwa iwabo banshi nk'ebyiri n'ibihumbi 700 kandi narabuze n'amafaranga yo kugura igice cy'ikinono cyo guteka mu isombe bita bipfira aho ngaho ubwo umuntu yagusaba ikimasa udafite nayo ikinono cyangwa urusenzi bw'imbwa cyangwa ubushobozi bwarabuze turumva yarakubeze n'umubeshyeye none se atarambenze nimba ubushobozi butabonetse ntago ashobora kugendera muri mood y'urukundo akavuga ati no hasi nzaharyama wagiye ngasuzugura iwabo no hasi araharyama wagiye ngasuzugura ababyeyi ntago ari ugusuzugura ababyeyi Imana urukundo rujyaho rushaka my friend gusa nta bajya bashaka ababyeyi batabyemera kandi ubukwe bugakorwa urumva nyine ubwo bukwe wabuhawe umugisha oya buba buhawe umugisha kwari igihe ababyeyi bavangirwa undi ninde ni benshi cyane Imana ni isheni y'abakobwa hano nitirirwa mpara harya ubisheni abakobwa na Terese bashobora kugera hara mu murongo uri hara yepfo abanyamaguru bambukira muri kaburimbo barambenze bose barambenze bavuga ati wowe ufite agahu kabi ufite haza ngaho se noneho ubu none nshatse na tereta n'umukobwa wa minisitiri nuko nashatse kagere inkuru nshatse namutereta ise confidence uzikura ayo data we ntabwo subona ntari mwiza wowe ibi cyangwa mpagaze ngo byonyine ribi cyangwa ipantaro nambaye uzanumba nari shopping none nambaye congo igura ibihumbi hafi 50 kwiko muraza mumbwira ngo yanyanga ashingiye hese ubu wamenye kofi ntame imenase yarira nkamuhoresha ya uruti machense urumva uri umuntu w'umusaza kabisa urumva ni igufwa kosha nawe nimba waje wari imyumba idekabana ndambaraga wigirira ayo mbaraga ndazigira nyuma nazigira ntago madama aba yaratashye kuko hari ahantu tugera ku rugamba akabona ko mfite imbaraga urugamba iyo rugeze mu mayina witwara neza mu kibuga fresh mu kibuga mayo jaune urayirarana mayo jaune neze ntawe wararana mayo black ngo nese nagoze mu mukino w'amagare kuwitwaye neza watwaye etape ayo byamayo tubive mu mani mayo se zitanankasira zidatuma ngira gusa nubwo byamayo tubyihorere mani ntaza kubura bisi ndabura ushobora kuzaba umukozi w'Imana ukajya dutuburira oya ntago ari ugutubura ntago kirimo neza ariko gukora oya ntarimo neza ariko ubundi gukora kubundi ibintu abantu muvuge ku mwana yanjye murajya ngo zarwara ibifukunya kweri ibintu mamumbaza ubundi gukorera Imana niki gukorera Imana ni ukwemera ko Imana ibaho ukayiha icyubahiro ukavuga ati witeka ndagushimiye ese hari ikindi kwirirwa umuntu avuga ngo ibiki n'ibiki ngo nibyo bikora ko nabyo bikora ibiki si ibyo byo gusahiriza kubwiriza nese kubwiriza nimba mbikora ndabikora ariko mbikora mu buryo buri bumeze neza butari mu kavuyo muri iyi minsi ntago abakozi Imana muri kwitwara neza nukuza kubigaho kubera siki turaza kubigaho ariko ubundi umuntu udakorera Imana ninde ana bagiye bareka ibintu byo guca imanza no guca imanza cyangwa bafite ishingiro oya gukorera Imana ariko ubundi reka nkubaze ubundi Bibiliya iravuga ngo muzamenyera abantu ku mbuto zabo nimba duhuye sinkukubite nkahita nkuremera ifungo wabuze transport nkaba nkukoreshe nkushyire kuri tap and go nkukoreshe ku modoka ukagenda unyita umunyabyaha nkandi ahubwo niwe munyabyaha abantu bangaye abantu ngendemera ni benshi mani je nahuye n'umuntu ejo bundi urumva hari umujyama shareka tubyihorere arababaje gusa ntago namuvuga reka tubyihorere basizeho murambuyeho ibiganza nta biganza murambura hazabiramburwaho n'Imana namurambuyeho amafaranga muramburaho urukundo n'impuhwe aho warakoze riba muremeye burya ngiye naramuremeye urumva mani ngiye naramuremeye kandi atahayishimye aravuga ati bro urakoze mani bro God bless you ndavuga ati tu nawe kweri hanyuma rero wenda nubwo twari kuri muziki yawe niba ntibeshye hari message nijoro wanyandikiye umbwira ko ufite ubuhanuzi arya ni kandebe message urashaka kuyisoma yose Imana kushana mushaka guteza abantu urujyango amasogisi ahindura ibara koko
ngo basengere Mutabazi ibindi urabyivugira. Iyi ni message banyandikiye. Ni ukuvuga ngo n'umuntu uwo ari we wese yaba asenga yaba adasenga ni ibintu abona. Mutabazi afite ikibazo kandi abantu murimo kumutera stress. Buriya iyo ubonye umuntu afite ikibazo afite stress ntago umutera iyindi, ahubwo uramwegera ukamusanga ukamuhumuriza ko Mutabazi afite ikibazo gikomeye cyane. Ahubwo abaganga mwize ibintu byo kuganiriza, mwegere Mutabazi, mufate umunsi muvuge ati muba tuganiriza, tugomba kuganiriza na Mutabazi. Man, Mutabazi ariko mana neze Mutabazi ikibazo afite niki? Oya mani, Mutabazi afite wowe uzumve, singiye gusobanura byinshi, uzareba interview ze ibintu arimo gukora muri no misi. Mutabazi tureke ibintu bya burage. Mutabazi afite akantu kamuguyeho mu buryo bw'imitekerereze. Abaganga niba muganirize abantu be kumuhata amagambo mabi cyangwa se bamubwira gutya ngo urabeshya ngo mwandika muri comment, ahubwo muzatuma ibintu bihuhukira rimwe. Ni mumwegera ahubwo mumuhumurize. Nimwikora ikipe nanjye nzaza tujye kumuhumuriza, tumubwiye tusiyogope, gira gutya ibintu bicemo. Mwabanje se mugakemura ikibazo afite, none ubundi mukajya mwamuhumuriza. Niba ari n'amafaranga avuge tumuremera, azane nimero yiwe, azane nimero Mutabazi tumuremere. Nimwohereza kibiri cyanjye niko baravuga ngo ntabwo impundu z'imisa y'urushishi. Nimuremera kibiri cyanjye hari ikintu kiri bwiyongereho, yibura Mutabazi agatuza. Nuriya namuremera ibintu biri bwiyongere. Mutabazi afite ikibazo, sinzi ikintu cyamuteye. Afite umugore ariko ubundi ntago mbizi. Hari igihe baba atongana n'umugore cyangwa se ari ibintu byamuteye ibintu by'amastress menshi. Mutabazi niba mwegere bamuganirize, bibaye byiza kandi muzampamagare. Wagwanye muri suka muhamagara ubundi ukamukansaringa, ubundi ukanamuremera Mutabazi. Ahubwo nidusoza ikiganiro ngiye uze kumpaniriza, ngiye musengere, urumva, muganirize. Nimara kumuganiriza ahubwo ngire namuremere buriya, kuko rega mani mujye mumenya ibibazo. Ariko kuki abantu bavuga abantu ntibarebe? Mujye mubanza munarebe, mugire ubwenge, mumenye ngo uyu muntu afite ikibazo runaka. Hari nimero za Mutabazi ngewe namaze kuzibona kuri telefone. Ngiye muremera, ngiye kuremera Mutabazi, mwohereze kibiri cyanjye. Nababwiye ngo ntawugane ya impundu zivuye mu musaya urushishi. Hesha Fideli ikibiri muri miliyoni 20 akeneye nkoka byaramwe. Ukora racira ariko abagabanya muvani kunumva ushaka unsubiza inyuma. Urajya se ntayamwoherereza. Shaka no ashiro nka 200 ibihumbi. Najya nabuza njyana muri studio ngo agira ndashyiraho desi. Ko mana yanjye nabuza njyana muri studio ngo ndamuhamagana ndamukomba 2. Iyo utanze Imana iragukubira. Nyine ndabyumva, ariko ngiye uko mpagaze nuko nguko. Gusa ariko ngiye wambwiye kujya muri studio kura nka 50. Bwose nzigara. Oya, Bibiri iravuga ngo n'uburu bwenge nzakureka. Ngiye ndumva ubushobozi bwanjye ari note ya 2000 kawa. Ubuse muri bibiri hahandi harya ni wa mugore wasonze kagafu yarasigaranye Eliya ntuza se. Hariya gasongeraga nde? Hiriyo. Eliya aramugetiza nagafusha dusonge. Umugore aramubwira ati reka akagafu nakanje n'abana banjye. Ati gasongerega, hari ibintu Imana igiye gukora by'ibitangaza. None we kukise udashaka kuremera umukozi w'Imana, urebe igitangaza cy'Imana. Oya, umva nkubwire, ntago abakozi b'Imana turi. Ese ko n'ubugore? Oya, umva nkubwire mani, umutima wawe icyo ukwemeje n'icyo ukora. Nise nkora ibintu birenze iby'umutima wanjye utekereza. Ngenda muha inote ya kibiri nta cyanga cyihore, gusa icyo nzi cyo nuko ndi buyamuhereza nubwo ntari bumubwe. Urumva, ndamuhereza 2000. Ndamuhereza 2000. Oya, ntago ari ukwisha. Ngiye Mutabazi ndamuhereza 2000. Nese ubu nimba ari ngiye umwohereje 2 tukaba abantu nk'ibihumbi 10. Nago ibyo bihumbi 150 ingavuga byavamo. Yala. Gusa ariko ngiyewe ikintu mbona cy'ukuri nuko Mutabazi ari amafaranga yasabye mu buryo butabo. Nko kubona imodoka yaciye sansenike kabisa. Ayaye mafaranga uri kuvuga? Hariya yasabye perezida. Ese perezida afite make ku buryo atamuremera? Oya, reko mujye mumenya ko umukuru w'igihugu ari umuntu wubashywe man. Mujye mureka ibintu abantu niba ari abastari mujye mu starira hano, ariko mugastarira ku bantu Imana yahaye umugisha, nubwo
umuntu y'Imana yamuhaye umugisha ufite uburyo ugomba kumucamo kugera kuri president bigomba bigira inzira bigomba gucamo urumva heze ko batoye amasibo bagatora imidugudu nibimaze iki umuntu niba afite ikibazo nace mu isibo umva hatuye nese nuzatuye mu kirere ku buryo isibo dahari yari guca mu isibo akavuga ati I have problem ngewe Mutabazi politike ariko ubimenye umunyapolitike indese Mutabazi se nese niba umunyapolitike se niwe wica amakosa niwe ukora amakosa akica amategeko cyangwa se amabwiriza gukabiriza ikosa yakoze dasanzwe niriye hoya yasabye amafaranga mu buryo budaciye mu mucyo neza baraba amafaranga y'inzu atishyuye oya mani bamuremere Mutabazi afite ikibazo afite ikibazo cyo kubura amafaranga ikindi afite ikibazo ewana cyaje muri ntuza mu bwonko afite stress z'ikintu runaka bamwegere bamuganiriza gusa ziranzira aciyemo asaba amafaranga ni fo ntago ari so ntacyo ubwo wenda wemeye kumuremera n'abandi bari buze kumuremera yewe ndamuremera Mutabazi nabona telefone Mutabazi nimba ari gukurikira kino kiganiro Mutabazi arebe telefone yanditseho mboneye Mr. Yes Fidel Mr. Yes iryo ntiyarisanga kuko ntago riri kwindangamuntu wagiye ureka mara arasangaho kibiri cyawe ako nawe arasangaho kibiri cyanjye ni 2 na 0 ni 2 hariho ikawa hari inyuma n'ibindi bintu byinshi by'ibirangantego by'u Rwanda n'ibindi Fide ntacyo initiative nayo ufite ufashe ntago ari mbi ubwo n'abandi bari buze gutekereza nkawe nabo bose bakande kwibashire ira mibare 10 ubundi Mutabazi niba ashaka amafaranga urumva nkubwire kwicyambere gusama amafaranga muri buriya buryo udaciye mu isibo ubusebeje abayobozi b'inzego z'ibanze baba bagaragaza ko nta kintu Mutabazi ubwo bigaragaza yuko ubundi ikintu kigera kwa perezida ni ikintu kiba cyarananiranye mu rwego rw'isibo kikananirana mu mudugudu kikananirana mu kagari kikananirana ku murenge kikananirana ku karere kikamuna kwinjira kwa perezida ntago ari perezida ari umuntu wo gupfa gutura kumubwira ibintu byaho ngaho ubonye my friend nta n'umuntu ubashywe man wonye ikote yambara ukuntu ari umugenda uriya musaza ndamwemera inshuti yanjye mwitagara frere wanjye Fide tugana ku musozo wenda neki wabwira bari badukurikiye kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu ubundi tukurikiye kumeza ari mu zindi gahunda yes murakoze cyane ikintu nabwira abantu nuko irandirimbo naririmbye bwa mbere yitwa burya koko manu zikurema nzareba indi nyito nyita abantu mu kigikire njyane muri studio nyikore muri studio kandi bibaye byiza nayikora aba producer ni babiri Element cyangwa se kwa Bob Pro ndavuga Bob Pro wakoranye n'undi producer mwiza ubikora aba producer erega mani tuba turebye hit zigezwe ariko my friend nimba bahari nabo bari hit ntari yaje uzajya muri level 9 level 9 level 9 ngize ngo nibi yo muzanye iby'intare ntabwo kuzajya Jimmy Pro muri level 9 ubundi uzambwira fresh kabisa genda shaka abantu mu ndemere mu mpamagare kuri 0789 3 7 ariko murabona ntari umusore ukeye ariko mwebwe mwapayemo uri umusore cyangwa uri umugabo umuntu wese niyo yaba ari umugabo apfa kuba umusore ni umuntu uba wiyumvamo confidence umeze neza ndi umugabo ukeye nyine afite reka tugushimira niba ari ibyo wenda urugeneye kubwira abadukurikiye n'abakuze muri rusange ubundi dusoze n'akaririmbo kawe umuntu wari urimo ransuza hariya ndimo kwikiriza udusezera bwati y'abana akaririmbo kabaryohere wibutsa channel yawe kugira ngo baze bayisure bakore subscribe like ndetse na comment ubundi ibintu biyende neza wa munyamakuru uri mwiza ariko ubundi warashatse hari umugore ufite arahari n'abana ufite umudamu n'umwana boss respect rwose nakubashye urakoze cyane nakubashye respect Oye kundemera se umugore nenge kukuremera mane uzaba umugore wanjye ntiyazare nk'icyo kibiri ugiye guheza Mutabazi aciri nesa ari ubwo aciri ako kibiri cyanjye kumva gitesheje agace mane nawe urimo kundemera ibintu biri fo kibiri muri miliyoni zingahe kibiri ntari yaje mane cyambere nuko nese mfite umugore niyumva kibiri cyanjye nta kamaro kimumara kinsubize arebe ko ntajya kukiguramo ikibiri kirimo irobo y'isukari guranga cyangwa inusu sinabyaye nta kigusubiza ashyiraho nayo gukata ntari yaje ndihamanganira igihombo kuko naringize neza ariko ngiriye neza nkabona ntabyemeye nangarurira ibyanjye
ngo rero biyongera ubibutse platform umuntu ushyira akaririmbo ubundi yes dusezere abakozi ba Yawe TV. Murakoze cyane. Ni ukuvuga platform zanjye mfite YouTube yitwa F ni fa yonyine itagira A. Nituvuga F nimukajye mubanza ibintu bya E ariko mwagiye musoma bayita mwagiye mumenya gusoma. Ni bavuga F jya umenya ko ni fa yonyine itagira A. Vugira ngo A itagira A. Ugashyiraho TV bisanzwe tani ta itagira I na va itagira I. Ubwo ushyizeho wahita FTV ni FTV ugasiga kandi ukandika Rwanda FTV Rwanda. Ubwo rero mu ndemere mu nkore subscribers share and comment. Umva ko ndimo kuvuga nk'abanyamerika. Subscribe share and comment. uri hejuru cyane. Hejuru. Hanyuma ndashaka kubatura akaririmbo ka Iva Bravane nihanganisha imiryango ya Iva Bravane babwira ngo mwihangane kabisa kuko natwe twese mubona twirukanka tuzapfa pe. Tuzafasha ariko ni wabo wa twese ariko Iva Bravane nakundaga kumva indirimbo ze nafataga indirimbo ze nkazishyira muri audio zikarara zijyanamo ariko reka mbatura akaririmbo kitwa Gusakara ka Iva Bravane umva ijambo rimvuye ku mutima tega amatwi nkubwire kandi ubyumve nk'intore maze iminsi niga imisoko ngo nkunde ndusha abandi duhiganwa ngo mbayige mu bitego umusore wogeye shaka gusakara iyo ngamba nyihamirizemo nshaka kukwiyereka nizirwe nawe nkwizire Nchumugara nchunde nchumugara nembe nchumugara nkarake no mungango bi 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 muheto umukogoto igihame cy'intore umwambu bangutse rudahusha mu gihumbi ndi mugara w'intore icumu rityaye ingabe ihamye ndi mutagwa inkindi ndi nkongi cyane rutuye ishyanga ndarikana shaka gusakara iyo ngamba nyihamirizemo nshaka kukwiyereka nizirwe nawe wizire Iva Bravane listen peace. Urakoze cyane reka dukomeze dushimire abari badukurikiye tubabwira ko ibiganiro byacu arakagaruka ciao